nzajyana nkaguherekeza ubu ni izihe mpamvu ngiye kubwira sheri wanjye afite ikibazo cyo mu mutwe none njye wisanze ko ngende umuvuzi uvura umuntu ngiye Ujye nyikira akazi kanjye nkavuga telefone. Okay, basi binkorere nka bro wanjye. Uramiki. Ngiye gukora. Ese ni ngombwa ngo nguhembe koko? Oya, nawe urumva ngiye kugufasha umuntu udafite ubwenge. Nyine nkaba afite ubwenge ngo ari hafi ya nabo. Ndatabwo gushyira ku murongo, nura ndangiza nanyu uramiki. Ese bro wamfashije. Ufasha basi bwa. Natwihutire. Reka je nago ngiyewe nago najya muri no muganda ngiyewe se bro wamfashije nani isomirugira gero kubona najya muri no muganda se bro wamfashije nakubwiye ukarwaye mu mutwe urumva se yabaye ubwo ngiye wambonyemo kama nayo kumukambira ko ngiyewe Jackson ngiye naza nanjye mu ngufasha iki nabonye ko ari ngiza gihora wafasha mu muryango wacu none se ko turi umusange he mana nimba arahanga fata umushiri wa mujyane he oya basi wana mujyane nduba mana reka basi ndakubwira kanu aka kanu nkuru kambira urije urumbesha kanu ukari he nari binda bikora Yeah.
byari bigenze bise. Nase fite ubwenge. Sinongere kumva uvuga. Nange sinongere kumva muko ibyo mukora. Ibiki se? None ni uri kubyigira. Buretse uransubiza ibyanjye. Ubizi. Pende ari zbondo. Yari zbondo. Sibyo. Reba n'ukuntu uba wigize. Umva nkubwire nta wagihungu. Dongera kumva uri gukompora nguna namukubita namukubita namwese nge ntagwanda ni ikigoryi mu rugo. Amuzi musere mwezo kwanza kugira iki cyucu. Ako twamufasha. Ikiri iki cyucu ni ikigoryi. Twamufasha agakira. Agakira kiri kiki. Urishi si yose tudakureba gicucu. Kireka gya guruka kije. Se mwaduhuruza uryo kandi mu mwanya ari mu cyina muzima nacyo yabaye. Mukavuza induru ndahuruza.